Uyu munsi tugeze ku tariki 19 z'ukwezi kwa mbere mu mwaka w'2026, aho tugiye kubazanira amakuru avugwa mu karere k'Ibiyaga Bigari, aho ihuriro rya AFC M23 rishinja ingabo za Wazalendo kuziteraho ibitero bitewe bikoreshejwe na drone 100. Twitse gatoya, tugaruke tuvuga amakuru neza cyangwa se tuyarambura. Ingabo za AFC M23 zareze umutwe wa Wazalendo zifatanyijemo n'ingabo za Congo ko bazigabyeho ingabo igitero gikomeye cyane gishingiye kuri drone. Koloneli Nanga ureberera inyungu za AFC M23 cyangwa se ureberera inyungu z'abaturage yashinje ingabo za Wazalendo ko zakoze igitero kigambiriye kwica abaturage b'Abanyamurenge cyangwa se Abatutsi. Akaba yavuze ko rero iki gitero cyari gishingiye kubica cyane, kubica urw'agashinyaguro. Nje mwumvaga ni Tuji wa Rwanda cyangwa se Disboy, gusa nimudukandire subscribe, amakuru nakagaruka.